ariko njye mama ni kwizina ry'Imana njye ndambiye intonganya zo muri uru. Ariko zirambirwa gute? Ubu rugo uraruhahira. Uraza ukarya saa sita na nijoro. Nta mumaro umarira n'itungo nturyahirira ubwo nzagukorera iki? Mwana wanjye nagukorera iki? Wambyariraga nakubyariraga iki? Yewe nakubyaye nzi ko ari ibyishimo ahubwo wambaye ikibazo. Iyo njugunya oya umujugunya se ngo bigende gute? sigaye mfite nicaye hano Divina nawe umunsi yamenye se n'undi ariko nta n'icyo yamfasha agasirigeze kwirirwa tuburana mu makarinda akarasa nk'aho ari ikintu twakoze turi babiri ariko nawe yamenye noneho hari n'irungu rikabije by'uburarwaga nsakoresha n'irungu rigashira. none se ibyo unyishyurira nyine rwose ntabwo wambyaye? Narakubyaye ariko uzajya wirirwa uryamye aha mu nzu ushaka kurya njyewe ndya nciye inshuro guteze koko mbamona ibintu biba bihomba ntatazi n'ahantu biba binajya ariko shawe ayo mwigira byose mwamumbya mutamumbya zarangura zabaho uko abanzi babishaka. Umva cyane va hano nawe shaka cyane cyo kwa Nuzara va hano sha nuko shaka ni kamwe mukungurira nk'ugenda wihaye hano carahanga ubwo rero waruzi ngurancika ntago wari kuncika reka nanakubwiza ukuri ngo turapiki nasoni ngo turapiki mwumva yuko twebwe tuzabaho gute ndakubona tutarangura ariko mana yanjye noneho akazi ko muri uru rugo mana yanjye noneho sinzi ko nzanagashobora twajyaga twirwa dutongana na Divina ariko tugatongana kagakora sho mana yanjye ko ngakoze umunsi umwe mwumva urutoki insokoye mu mugongo noneho nihamara icyumweru koko nzahita mpfa rwose mana yanjye Divina nawe arahimana Yamwe mwiriwe mama biteze neza meze neza wowe urutse mama nanjye ndaho ariko ndananiwe abo datuwe ndananiwe mumeze mutese meze neza mama yego nanjye meze neza none si ibiryo bimwe ngo turye mama byatetswe nandise ariko mwamubona tutarangura tuvugisha ukuri mwamubona tutarangura nakwibye ubwo rero waruzi reka mubwire ubwo rero waruzi ngurancitse waruzi ngurancitse mva mugabo bicara ngaho gira vaho bicara ngaho utabona uri muremure mugira ngo wandenza amazi buriya rero waruzi ngurancitse icyangare cyapani jewe umva mubwize ukuri nakubwira ngo se ubu tusasara cyangwa nimwebwe mwamuteze umuntu bibazo muri kumva reka mubwize ukuri uri kumva njyewe ntabwo wansiga tugiye mu kwiruka njyewe natsindiye igikombe mu marushanwa yo gusiganwa n'ingerage uri kumva ntabwo wasiga tugiye no mu kurwana na Rwandeza bicara hano tirafafu bicara hano cyangwa ngo kubite mbaje mu mara bagasoma tugiye no mu kurwana ntabwo wandeza amafi njye natsindiye igikombe ndwana n'intare uri kumva ntabwo wandeza amafi rero nakwigopesheje nawe kwishyura none buriya mushiki kutama amafaranga ya mushiki wawe wumva yuko bizagenda ngo mubona nazarangu buriya bintu azayongo bizaho ndakubwira ngo ndagukubita ndagukura amenyo kandi utabona uri muremure ngo ugira ngo wowe wandenza amavi urukumva ntabwo wandenza amavi byavaho ugomba kunyishyura ariya mafaranga ya mushiki wawe uri kumva byanga byakunda
ku kibi n'ikiza uri kumva ndabona uri muremure ntabwo kwitanga guhinahinukanisha nanjye kubera iki Divine ari hehe? mama Divine yagiye mu nzu aratindamo bya bindi byiwe ngira ngo ni kwa kundi ajya mu nzu akiherera muri telefoni ngiye kubona mbona asohokanye igikapu ahita yerekeza y'amarembo umuntu aragiye. Ngaho agiye hehe se kandi? Mwese mama nawe nabyo waruzi. Ariko ibi si ibibazo ariko bano bakobwa sakasa mutwe. Njya narangiza ngo wamuhaye uruhushya. Namuhaye uruhushya se ngagiye. Tabizi se namuhaye uruhushya ngagiye koko mwanyobeye mw'abakobwa. Njyewe ntabwo mbari kuzagira songire namwe koko ibyo bintu murumva ndabishobora. Ako mama njyara kamubwiza ukuri ibintu byanyu mba nabikoze neza ku murongo Divine yigiza nk'icyana cy'inyoni ariko si bibazo uburyo Divine niba ntacyo akoze nawe ntacyo wakora. Ako mama njyara kamubwira wirirwa unonganya ngo Denise ngo ni we mukuru ngo Divine ngo ni umwana w'amabere mu ariko mama navuze ngo mujye munkuraho ayo mahane ntabwo ibyo bintu nzabishobora byanyu reka mbihorere kuko ibyo bintu mama kuba ndi mukuru ntabwo byatuma njye nzajya nirwa nitwa n'akazi njyenyine. none ububona ari amacaca n'amandazi azamiragura hano uba wumva yuko agitoragura cyangwa ararangura uzamwishyuza rero uranyishyura ntunyishyura uranyishyura ntunyishyura ntabwo mwishyura ndakukubita sinzahabwa mwabivanye ngeze nawe ndi kwishyura none se ubwo ngubwo nutanyishyura nzashyirwa nande uwabiriye bari kwishyura none ntabwo ari mushiki wawe aho sinjye nabiriye kuba turi kumwe se uramwishyurira nawe yishyurira ndavuze ngo uramwishyura ntabwo se iyo umuntu uri kumva amafaranga aturuka mu rugo rumwe aba ari amwe ugomba kunyishyura rero ikibi n'ikiza uranyishyura cyangwa mukubitemo kandi reka kandi ubusore se utabona uri agasore ntabwo wandenza amavi cyangwa ubone ngo uri muremure ntabwo ukubita nkaguhinana twareshya ariko ubundi muzehe urigira make yabizanye mu bwo turasangira se Jesse ibyo birande bicyapfa karuko ari kukwishyuza amafaranga bwanjye genda umbwira kwishyura njye nawe ndi kwishyura ariko mana yanjye mama nawe ashyiramo ibintu by'ibikabyo yirirwa agoberera Divine ngo ni umwana w'inkumi wankunguziwe wiguma kunsakuriza mu rugo ariko mama njyewe wajya ureka kundenganya ndabarenganya gute niba Denise ntacyo akoze nawe ntacyo wakora uburyo umwe ariko nawe araza kumbona mu byumba akaza kumbona uramubara kubona zarabaye aho yagiye ni mu ijuru ntabwo yigira n'i Kigali i Kigali hagenwa n'itike ariko muko akuzi ko bugiye kuzanyurira nanjye nzagusiga nigende ko urumva nawe ushaka kugenda reka murakuze ndabakujije ni mu nagenda ubusa ngubu nimba nkoze akazi ako nkoze kose ntugashime Divine akazi wakora utatetse ngurye ni akahe kamaze kuki Divine niyo nta kintu na kimwe yakoze kuki utamutuka gutyo ariko njyewe ukaza ukaba ari njye utuka ubwo ndagutoteza nicyo ushatse kuvuga ariko kugira abakobwa babiri mu rugo usika arimo kugira bakeba reka nkwihore ibi si ibibazo kuba ndi mukuru ntabwo ari byo byatuma njyewe akabivugaga nkagira ngo barabeshya niba kugira bakeba neza aba data we mubaye inkumi murakuze nk'aho mwakankuye ku muruho w'inkono nibwo muwunkizeho ubu nze mbatekere reka nze mbikore ariko ndagutunganya ejo atari amafuti yawe none se ariko ubu ibaze kuva ko njya guca inshuro umunsi ku munsi ukirirwa uryamye ariko iryo jambo wo guca inshuro none se nintayica ninde uzayincira wowe wirirwa uryamye nk'umwana nabyaye yincira nyine rwose nyine niba mbyaye nyine ariko kukubyara ni ukuvuga ngo iki wowe ntumaze gukura ahubwo niba wumva ufite gahunda warakuze igendera cyangwa ngo uhonde cyangwa nkunika yewe nanakunika narakubyaye ariko watuje nanakunika ahubwo ni wowe uzavamo nanakunika narakubyaye wowe uzagenda wacyana we ujye ugenda nyine umahire ntiwambyaye ubwo nabwo ni ubugoryi ese ubwo nurusha imbaraga ese ubwo ntiwirirwa uryamye iki jewe ndanaguhonda oya mukecuru oya ntabwo nanakubabarira ukano gakecuru agakecuru se niye kuvuga ngo iki jewe nguhonde mfite agakofe
nagucucuma. ugomba kunyishyura ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Nimba ikintu umuntu afashe mu rugo rumwe baba mugomba kunyishyurira rimwe mwese. Uri kumva ntabwo ibyo biba bindeba. Uri kumva kandi ikindi cya kabiri namwishyura na deni murimo ndakubwira ntabwo unyishyura reka nkubwire ntabwo utambana ndeshya nagukubita nkaguhina. uri kumva nagukubita nkaguhina tukareshya. uri kumva utambona ndeshya gutya cyangwa ngo mugira ngo ndi umusaza baba we mugira ngo ndi umusaza uravuga ngo ndi umusaza ngo ntabwo nakureza amavi ntabwo wandenza amavi. uri kumva nganze ntabwo unyishyura maze mafungesha mukupite ndakubwira ngo mpereza 2 kanje yari rwose. uri kumva yaba rero uriya ndakubita tambona ngize ngoje wenjeraho ntabwo amavuta yatwaye ngarurira rero najyaho ntabwo ndakukubita wagisharewe rero mbonye nse binatonda yavuye ndoro mfanga yanjye none amavuta yatwaye ngaho bihuriye bihuriramo iki ongeraho amafaranga ni ngwino hano mwana ngwino unsukurira tuno dutuka ndabona twashaje. mama ko nari nyiri mu kazi ako kazi uragasubiramo tunaganira urabona mba niriwe mu rugo dore ntitujya tubona umwanya wo kuganira ngwino unsukurira tuganire hari ikintu nshaka kukubwira. n'iki gikombe se gisubize mu nzu gisubizeho nta kibazo rwose turaza kuba turyoze. nakwitabye mama ubu ntamburira bino bituta tunaganira hari ikintu nshaka kukubwira. Mwana wanjye warananeye ko ndekura wa mukera ntabwo nkurekura munanira se nkunanira ntabwo nkurekura urananira mu ruhe rwego ahubwo umva intego mfite ntabwo uyu munsi ndarira mu nzu ndashaka kugira ngo nguhane nk'umubyeyi. ariko se ngiye nkuzi wakoze amafuti menshi amafuta ameze ute wayakoze kandi ndakwirukanye mu nzu wanjye cyangwa amafaranga asiga 1000 yavabo kandi n'ikindi gihe uzana no breaks wavo yutagama nari kugukubita ntabwo wewe wari kundenza amavi. uri kumva ntabwo wari kundenza amavi tazabibona uri umusore ngo ugireho ntabwo wandenza amavi ntabwo bariya muri muremure nawe ukubita tukareshya nako kajya munsi wahitungana na kagarara. uri kumva ntabwo ukubita ukahitungana na kagarara. ndakubwiye uri cyo cyakwamuza umubwira umukobwa we nawe nzanira amafaranga ndaje mbagumba uvukire muzamirwa nk'umubyano n'ibyo bikobwa byanyu. bitubye gisara na bitari byashaje mama ubone ko daruka kujya muri sana ariko se mwana wanjye kubona kuko ari mwe nirirwa ndugira namwe mukamugiye kunani ubu naze kujya muri saro nk'abandi babyeyi nuko nakora ati mama asa n'amafaranga aruka kukoherereza ko mbona wicupiye ntaso nta namwe mwabana mujye mwumva barasubwo nabonye mama sibye kwirirwa witunganya twakunaniye wimbabaza Denise rwose ako mama nawe uritetesha nawe ariko si ibibazo nditetesha se umuntu ntaga bababara ariko se we uyu mukobwa ako mama nawe ntugakabye ndagira ngo ndakoza igisokozo ukadutangira guta mbabarira cyane wamenyereye kwirirwa ugira divine ukagira ngo ntaga babara nanjye nkabihorera ubu se ubu nuko wakabaye umpambura ako mama nawe urakabye ngaho rero ujye umenya ko nshaje umubiri w'ubukecuru ndagira gakeya ngaho se umukobwa wanjye kagira inkoko divine yagiye mwakuriye cyaheze mama ariko yaritoye aragenda mama njye narakubwira ngo divine atinya akazi ukanguka ukagira ngo ndemba ariko se mwabana ko munaniranye ko umuntu agirwa n'uko yakoze aho muzajya ntimukore n'iki yo ubundi sha nanjye umenya ahari nzajya nicyashara kabisa ubu kandi buri gitsina ariko se ikibazo rero ndabiryana abakobwa bakaza bakabyirira rero ngiye no kuzafata n'umwanzuro abo bantu bagiye kuza
kiriya gikorwa none ndagikizwa n'ikira kije hano. ntabwo nakurekura jewe reka nkwereke reka nzane ikibando nkwirukana wa mwana we ndakwirukana mbira mu rugo ntiwongera no kurwinjiramo ubundi se wahamagaye umukecuru umubaza nimba ari nawe yaragiye ambwiye ko atazanagaruka agiye kwa mwana ariko se nyirakuru we niwe uzashyigikira umuntu w'inkumu udakora babazwa na mukecuru agiye gutesha umutwe amutesha umutwe gutesha namutesha umutwe azamutumura agarura iwabo none se mama reka nkuba mukecuru azamubwira ati divine ajya kuvoma umukecuru azamubwira ati jya kuza n'inkwi kwacu imyano twacanaga ku makara umukecuru akaba acana ku nkwi bishyiraho ibishyimbo divine ayigira muri telefone ariko telefone nazo zizarikura ubu ngubu nikwambuye nawe nkayimwambura ntabwo mwakwicara mu gatuza ntega amatwi unyumve rero ikintu nshaka kukubwira ni kimwe wa mwana w'umukobwa muri abakobwa mujye mumenya ubwenge muvana amaboko mu mufuka mumenye gukora ntabwo umuntu atungwa no koza akarenge atungwa no gukora murimo kunyumva ariko mama njye ntabwo numva natagiye ariko ubundi uzi ngo gukubura no koza ibyombo bigaru ako niko kazi karanga umugore ejo muzajya muzanye ntabwo ari uko buba mama nawe ngira inkuru izo ni inkuru ari inkuru sawa nta kibazo uzabibona ko ari inkuru Nawundi se kamfunge iki muze ubonye nturafunga oya nyine njyewe se nuzana ningira ngo njye gufumfunga ngende ndashaka kugenda urafunga utanyishyura amafaranga yanjye urafunga utanyishyura amafaranga yanjye ako sundo unyishyuza njye sazo njye ndashaka kwigenda urambaza iki ma amafaranga yanjye iki se uriya musore wawe ndongore oya nyine none se we ntabwo wabitwaza gakeya nyine ndekura nyine ndekura ati ibiganiro none se kumfata gutya biraza kukumarira iki ubundi reka mubwize ukuri arya babita bakira abakwena n'abakazana ubundi nzagutungira umukazana ugira amahane kandi nyuma nkugira inama ukananira ukora icyo nagira ngo nkwibwirire mwana wanjye kugira ngo nkwiyame ibintu by'abahungu Divine buri impamvu atumva nagakunga barimo kuri telefoni n'abahungu n'abagabo urimo uranyumva mama nawe rero nimba umpamagariye kuntunganya ibyo wapi nyamara si ukugutunganya mba ndimo mbagira inama ariko ntimujya munyuma ngaho aragiye ngaho numvise ngo urashaka kugenda ese koko nibyo urashaka kugenda nose mama njyeraga nawe uraza ukaba ari njye utuka ariko si ukugutuka mba nkugira inama uba ugira ngo umwana wanjye ntukorere ninde uzaguhana kubona ukintu ejo n'impane nigendera ninde uzayikugira so wadutaye urimo urambwira ngo ampa amafaranga yamera he telefone yanjye ntuyifata yampa mu kirere asanga gutara nagiye kubona nagende niyo mpamvu ndi kukubwira ngo mukore uvana amaboko mureke ubugoryi none se ngiye naguha amafaranga yawe wabona amafaranga yawe so harayo nkari turiya turungurungu wamaye nitwo urimo unyishyuza uruko tubuye ngo amafaranga ntabwo ushobora kubwira wa musore ngo ndongore none se njye nzamubwira ku ngufu ngo gendo njye mba ndi kumutereta sibyo ngazaza nyine agushake agushyire mu rugo nk'umukazana nubwo mba mbona uri isasu muze ntabwo ndi isasu tubyumvikane we mubwira aze arware cyangwa unsubize amafaranga yawe none se wowe ikibazo cyawe amafaranga yawe narayariye uri kumva amafaranga yawe narayariye ariko ikigaragara cyo uri kumva icyari gikenewe nuko nyine umusore wanjye hano ariko rero ubu nimba se yarakubenze uragira ngo bigende ngo nsubize amafaranga yanjye reba ibintu byose ucuruza ubu wakoramo ukansubiza amafaranga yawe narayariye kumva mukecuru ari serera ntabwo nagukingurira
nuko yagize ngo ni imiti mwana we warananiye ntabwo ntakugize naraguhendahenda kuno apfa urambirwa urakingura ntunkorere ku rugi akase ndahe wakintuwe wiza no kuri kuranyabira reka umva ngubwiremo ko ntabwo wandenza amavi witonde utabona nakoroye ngo ugira ngo wandenza amavi ntabwo wandenza amavi ubazi gati cyo kwifashisha ubutabera si dore nzamubwira ndimo ndamutereta basi ubuzima neza ejo wizaza oya no kuri ndimo ndamutereta bizakunda pe mbabarire ngamuke neza cyangwa uzareke nkubiri igitemo dore oya muzeo ya urashaje jya wibuka yuko nakubiri igitemo ariko buriya jyewe ukunje nahita mpinduka gasodo mbagirishe nawe oya muzeo nzagaruka ahubwo we umusore wawe naza mu biganireho nzaze nkumbwira urabona ikigore narakirukanye twanabivuga nawe ngewe nka oya ntabwo ibyo bishoboka gusa urumva byakunda nukuri pe nakubira igitemo jyewe oya ntacyo genda nzamubwira ngaho uramuke neza ukugira umukazana se ubundi w'isasu cyane aya mafaranga ubwo burungurungu bwawe amaye nibwo uri muri aga kwirirwa nyinshi garuka hano mwereke jyewe garuka nahita utabona wageze kuriya ngo ugeraho ngo umusaza nagukubita kiragarutse kirangica we